Afande, njye mfite ikibazo rwose. Kuva inaguma mu rugo yaza, ntabwo ndabona agahenge n'isaha imwe. Buri saha, buri segonda bashaka ko turyama, duhora mu buriri. Njye nananiwe rwose, ntabwo nabivamo, ntabwo nzabivamo. Ibyo wabwira afande byose, njye ntabwo nzabivamo. Si umugabo wawe se? N'umugabo wanjye, ko ntabwo bivuze ko yajya buri kanya. Ntabwo nduhuka, ndahora mu cyumba, cyangwa nisubirire iwacu bigira inzira. Namuha agahenge, naramukoye, ndamukoye. Ndeka, ndatangira. Kuba umugore biragoye, ujya mu mihango buri kwezi bikakurya, utwarinda ukaribwa, ugapfa nabi, ugashaka umugabo akagukubita uko ashaka. No bring that. Gutesha abana umutwe waba yibereye hariya nta kibazo. Mbese kuba umugore ni ikibazo, bisaba wisige make up, ugire gute. Minisitiri w'Ubuzima w'u Rwanda yitwa nde? Ntabwo njya nivanga mu bya politiki, ntabwo ibyo njya mbyivangamo. Uwaburaye ntabwo umwigisha akababaro k'inzara, arabizi kukurusha, azi uko ibabaza. Twaraburaye, twarabwiriwe, twarapfushije, twarapfuye, umutima wacu niwo wanze gupfa. Mwereka ibyo ushoboye ahubwo kugira ngo yemere. Si utamwigiriye afa biti afande, none se afa tugukoze iki? Ntabwo mwubaha abagenzi. Abagenzi banjye, uyu muntu urabona uri bumushobore? Uri kugira ngo urabona uri bumushobore? Urabona uyu nguyu uri bumushobore uri kwitarutsa ngo Mene bano bagabo njye ndabazi. Ngaho woroshyamo kandeba. Ko nkaho ngo ari abarokore ngo basenga, uzegezeho gutya. Gira ngawe mwemeze turebe. Mbese kitungana. Mubazima. Urabona ikibuno ari indi ugifite cyiza? Kibuno, kibuno ni biki? Kandi impindukira gutya nibwo ukibona neza. Watubonye, hitamo. Eh? Ntatukiri tubona, ariko tubona tureba. Ni biki muri kunyereka sha? Wamubonye n'umwana. Wabibonye? Reba nande. Amande yahereye kera, amande yahereye kera. Ndakwifuriza gusenga kugera mu buryo Imana ica amande abakuvuze nabi. Umwami adufashe kandi atugire neza. Iravuga ngo Birudadi muciye inka 10, ati se nzijane he? Ngo kuwo wavuze nabi. Elifazi nawe ngo uciye ihene 10, ati se nzijane he? Ngo ku muntu wanjye mwavuze nabi ari mu gihe cy'ibigeragezo. Ku kantu karangyoheje. Chérie, wambwiye password ya wifi yawe? Nkenera biswi. Akira. Ngambwira password. Sinabwe ngo nzanira biswi. Akira. Ngambwira. Nakubwiye ngo nzanira biswi. Umva, iyi biswi ni iya mbere n'iya nyuma nguhaye. Niba udashoboye kumbwira password, ubyihorere. Ako sinabwiye ngo nzanira biswi. Ese wambwiye password cyangwa ukabireka? It was at this moment that he knew. Ako nk'ubwo muwoye iki? Nese igihe nagusabiye password ukayinyima, mbwira niba utayima nzagura iyanjye. Ntabwo nakubwiye ngo andika muri telefone yawe ngo nzanira biswi? Ntabwo uzi Ikinyarwanda? Hari ukuntu njya nicara gutya nkareba ubwiza bw'umukobwa mwiza, nkabureba, nkareba ibuno afite, nkareba imigendere, nkareba inseko, nkongera ngasubira nanjye mu kirori nkareba iyi sura, nkavuga nti sinacumuye iki ku Mana? Ndagira ngo mbwire abantu mwese duhuje iki kibazo, bamwe ni muri ibi bwa mwabi bwamwe. Abana babi, muri abana babi. Uzi umukobwa ugusura ukamutekera umuceri, inyama, ukamutekera amagi, ukamutekera n'inkoko, yarya amaze guhaga akanga gutaha. Nyuma y'uko yanze no gutaha, none amennyeho n'agakoma mvuye kwifatira ku kagari. Alo chérie, kumamagaye hakiri kare, ndamanuka ntari natwika. Iri kabanze ntwike, ndamanuka nko mu masaa moya. Bya Bruce Melody bireke, ariko hari ikintu wamishe. Ko naje iwanyu ngasanga mutetse agakoma ntumbwire. Oya, ntabwo narinda akanywa, ariko wari urambwira nkamenya iyo biri kwerekeza. Ubwo sawa rero, reka banze ntwike. Big Boy ari ushobora kutwibutsaho gatoya cyane cyane iriya filozofi? Filozofi twaganiyeho. Turashize none. Filozofe. Maze kwiheba rwose, sinzi uko bimeze. Filozofe. Wambwa. Filozofe. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Wa musore we, ni iki kigutera kurara wipfumbase, wizinze nk'ipine ry'imodoka, n'abana bahiye bari i Kigali, n'abana bakeye, n'ibyuki n'ibyuma bihari, kandi harimo n'abo Ibigo bafunga bitazi kwigisha. Icya mbere, icyo kigo nicyo nabanjijeho sha kitigisha, Sainte Catherine Makoko. Ntabwo cyigisha. Aho umunyeshuri waho yize mu gitondo, hageze sene bamwihorera. Reka da. Singaho mpagaze. Ku buryo ibintu bitameze neza, warabirebye uhita ufata umwanzuro wo kuhava. Nahise mvuga mise shiraho zero plus equal zero. Njye ntabwo nkunda abahungu babyibushye. Nese impamvu utabakunda ni iyi? Njye sinkunda abahungu babyibushye, nkunda wa muhungu mubyibushye. Nyine impamvu nyine. Impamvu mba mbona bibangamye, barabyibushye, bafite inda, bafite Akazi ntabwo bivamo neza. Ubizi ute se? Niba utarigeze ubakunda, ubizi ute ko akazi bitavamo neza? Naramugize. Mbere y'ikunze. Naramugize. Ah. Guma mu rugo ntiyarangira. Bongeyeho iminsi. Ingahe se? Turashize none, si ngibyo. N'undi munsi njye nageze nkubwira ngo ujye umbera umurinzi w'umugabo wanjye, aho yaba ari hose aramaze, ntacyo nabuze muri uru rugo, uranyumva? Arangaburira, aranyambika, n'iyi fanta ubona niwe, urumva? Ntacyo nabuze. Naje kubaka, ntabwo naje kwirirwa nshakisha amakosa y'umugabo wanjye. Ase wa mugabo, iyo ndege yimugwa munzereza. Ubwo se iyo ndege ntojye ni ku kibuga cy'indege? Ni iyi ndege yagana turagiye gupakara, wakwetonze ko tugiye kuhagera kwa ahanga. Ase wagira ngo ni indege gusa, twaba n'ibisupusupu mana. Ahubwo wowe nuhagera, ahubwo birarangira n'umufundo utamufasha, ahubwo wifata igisupusupu kiri hariya. Ndabizi ukeneye kumena Nyabarongo, Ugize ngo witonde udashidukanya Nyabarongo ipfumukiye hano. Ibisupusupu se si abana, si abakobwa? Abana nyine, niyo mpamvu nkubwira. Ahubwo n'umufundi ntabwo uri bumujyane, urashiduka wajyanye igisupusupu. Ntawe ugishyira mu gaciro mwana, ntawe ugishyira mu gaciro. Man, ariko uzi pome, ibinyomoro, amaronji, uri kubyumva? Ubu dufate amafaranga se yatogura mbega pome, nicyo ushatse kuvuga? Man, reka n'imbuto man zituma man unatekereza neza man. Utekereza se, utekereza ibitekerezo byo gukoresha iki ko turi mu rugo? Ibitekerezo ushaka kubikoresha iki? Hasi none nibafungura guma mu rugo, urumva ko nta hantu nzajya njya gutanga Umva ibitekerezo. nkorohereze, tuvugane. Umva nkorohereze, ubu tuvugane. Gutekereza ntabwo bikiri. Ariko sha, ba basore n'inkumi basuzuguraga ubuyobozi bw'ikigo nyuma y'amashuri ubu bageze kuki? Icara hasi ubatekerezeho maze umbwire icyo bagezeho. Ubu ntibabaye imbwa? Abandi nta mirimo bafite, abandi baheze mageragere. Ba, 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 ba. Ngaba bazongere basuzugure isi ko yabasuzuguye se sha. Mutoke kure mwabibwamo. Lolilo, nkundiye gato, hari ikintu nifuza kumenya. Abafanzi baguma bibaza ati ngo Lolilo, oui, duhere premièrement, reka ndakubwire congratulation. Ngo nguke? Reka ndakubwire congratulation, congratulation. Subiramo numve. Reka ndakubwire congratulation. Ariko twibuka ko ururimi rw'Icyongereza si urw'iwacu, rwaje ruzanywe n'abo bita abazungu. Ubu se waraye urongora wampayeho ra? Wandaya we, wa mbwa we.